uracyareba nawe udukobwa ukumva nawe uradushaka se noriye gahunda se uracyayibasha ra ubwo se urumva nawe yashye imyaka 80 agafata nk'inyara mu ntoki ubwo Urese gato wiye urese gato mbo ubwizukuri ejo iyo namenye yashize nk'uni nka imbeba eh nzi none se kera ntimwasiramurwaga kandi byari umwanda byari umwanda nta nubu bafite n'umwanda pe ariko wowe ubikora hari nka ryari ubikora hari nka ryari hari muri cyangwa ntabyo wakoze ni nkavuba ni vuba ha abashyirikanira baje kubikora ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Gasuku Media TV uyu ni umuhungu w'abanyarwanda Jesse Kizo wamipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore nibereye ahantu bita irubona amaginga ya ngaya mpuye na muzehe barambwa ati niwe muntu wize muri aka gace wenyine ndavuze ntireka nze muganirize gake gake mubasangiza nawe abanze babwira ibintu byinshi cyane birimo utuntu twubwenge cyane komera cyane muze muraho neza komera komera amahoro amahoro ni mesi yego ngo ariko ngo niwe muntu wizi naha wenyine si cyane ariko ntabwo ndi nkanagira bitabo eh tangira wibwira abanyarwanda rero ndi uwimana Theogene umusaza w'imyaka 83 83 wavuze ryari 42 ubwo si ibanga ryo kuramba ni irihe ibanga ryo kuramba twaryaga byiza mwaryaga cyangwa muracyarya byiza ibya kera nubwo muvuga ngo murarya ibya kera byarutaga intuza twaryaga umutsima w'amasaka umutsima w'amasaka baranawarikaga noneho bakawarika ukagenda ukamara n'ibyumweru bibiri hariya ku musego bawushyiraga ku musego mu giseke bakazawuzana ufite imvi nk'izi bakazana icyuma bakawuharura bamara kuwuharura bakawuzana ukawurya ugira ngo ni ntuza ubu gishyushya se niyo waba ukonje ariko wasangaga n'umutsima pe bagateka ibishyimbo ubwo se mwabagamo murakungura ibiki icyo cyari igihe cy'icyo gihe ubwo hari nka ryari niga kumenya ubwenge hari za 50 na 54 kuzamuka gutyo noze mwaje kubicikaho mute kubicikaho gutyo uko amajyambere yagiye aza ni nako ibi byagiye bicika ariko se ngo oya amajyambere warayanze cyangwa warayakunze kera ntimwasiramurwaga kandi byari umwanda byari umwanda nta nubu bafite n'umwanda pe ariko wowe ubikora hari nka ryari ubikora hari nka ryari hari muri cyangwa ntabyo wakoze ni nkavuba ni vuba ha abashyirikanira baje kubikora baje kubikora wabikoreye kuri mituweli ubwo se ni iki wabwira abantu batari babikora b'abasaza nkawe ni ukwikura mu mwanda kuko igihe tugezemo ni iterambere ni iterambere hano runyibwirira amakuru y'ahangaha irubona mu gasantere ukuntu babimeze naha mu gasantere rero hari iterambere hari iterambere abana batoya abakuru bakunda gukoresha ubuhinzi ubworozi wose nk'inayo isake nziza ibigura ngahe nziza nziza isake nziza nziza ihagaze iryiyo iry'itanu nziza ni nziza wowe ni kuvuga inkoko inkoko nyine isake yee ni iry'itanu iry'itanu nangahe izi ukuntu ntago ntago igihumbi na 500 pardon icy'atanu icy'atanu 15 15 isake nziza nziza wese uri umuhinzi cyangwa uri umworozi ndi umukiritivateri kiritivateri aho utangiye kumvanga mu ndimi igenda gake ni umuhinzi ese wiza nkawe muzehe waba uri nyabwiza ukuri ubwo ari byo bigo neza atanu ubwo byabaga bingana nk'amashuri yo ku bw'iki gihe angahe na nk'arindwi kuko icyo gihe twigaga kuwa gatanu tukaba tujya muri igisiteri mbere interineti azamuka wize wigishijwe n'abapadiri ariko ngenda ngo noneho umubwira agafaranse resitasiyo keza waba wibuka
none se ndakubwira iki uncu keneye mukuru nyine kuva français restation restation nyine lese cyo cyangwa mbazi byumba za igi Faransa ubishize pembe rero nange ugucanga gake gake none se inaha amafaranga araboneka cyangwa basha na barakorera igihumbi icyabiri umubyiza ariko nyiri faranga araboneka si no problem nta kibazo gihari nta masari goma ntaki nta bajura bakunze kuhaba ingwara gusa buta kereka binwereka kari akayoga bakisindira abari umwana ashaka gutera iti bigenda bite bakamwohereza kandi nahari umutekano bien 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 eh hari umutekano uhagije ari kuri ariko baturage hari kuri position hariya baba ritere inahaze munwa gake mu bijyanye no kunwa nakagwa ni primus nzoga zindi ziharuse kwinywera za primus turubo fanta nakari atwita umujembere ariko karwa kuri kwibitoki ako ku mugongo w'ingona sikaracyaboneka wapi wapi ahubwo umba niba ahubwo nibagemba nababwe mukabwira uriya mwana uriya mukobwa w'uyu musaza akamaga ntuza agaki oya kareka nago kiri ngo ingiyo waragituma na n'icyuma kuko ubu ni iterambere yego nta bakiri bya bintu by'ibikorano wapi ariko si umuhungu si wagakwawe ntiyakubwira nta Ije namu joko. Ndoze muze ufite umudamu ubu ngubu. Ufite umudamu. Mukuru yarashaje ufite umuto. Ngo yarashaje. Ufite umuto imyaka ingahe zo? Aha. Aha. Bagaji. Oya bi nyongorere. Nyongorere. Yavuze 73. Niwe muto wenyine ufite. Ubwo umukuru mukuru yavutse muri za 55 na kangahe none se uracyareba nawe udukobwa ukumva nawe uradushaka se nuriya gahunda se uracyayibasha ra ubuse urumva nawe yibasha imyaka 80 agafata nk'inyara mu ntoki ubwo Urese gato we. Urese gato bwo ugizukuri. Ndio. Yo namenye yashize nk'uni nka imbe ba. Eh. Nzi none se ushaka abagore babiri biki kandi nyina ubona bitagi. Oh, okay. Sorry kabisa. None se ubuhe biheruka ryari? Ubu biheruka ryari? Mu biri na kanga. Aya genda. Ngo bajure ko ibyo ko ibyo. Wa ubana n'umugore ukaho yese erega watu hari umugabo nyine ndikwi yaririmba inka ngo mbe uki bwa rutare bwatarwaga igitondo bukanyobwa amahindura n'inka ya rubuza ndeko we yagetse umusaya kwisinda umushumba arasinzira ushobora no kuryama ugasinzira udatatuye se udatatuye wapi wapi uzi ko ushobora no kuryama wabitekereza ukagira gutya umutima ukabura uri kubuye cyangwa biterwa n'ubukene wapi si ubukene inahara amafaranga buriya ni patu ushobora kubuza nkamubwira ngo ibihumbi 20 nka 30 akabima pe nta ndi manaja mu bakozi akaza akampa 30 nkagenda nkirangiriza ubukene ibyo byose ejo ngakora ngakora itatu indi itatu nanjye nkayishyira mu rugo uretse gato nkubaza kandi ubwire buriya wowe ugishoboye ubundi wamaragaho igihe kingana gute bwacyaga kane reka nkubwire nabaye umusore pe nkawe ariko nabanje muri aba wari umusirikare apure mvuyeyo nza muri somero ntabwo nigeze mpinga n'ibi byose bije nyuma ejo bundi kane
Ah, akongo kabiri rakabasha. Nori. Kamwe ntibisho. Jarad nari kuts. Ako mora je ugibwiriza ukuri. Winje mu gisirikare ufite imyaka ngahe? 18. 18. Uvamo ufite imyaka ngahe? Nakoze mu myaka 6. Bahita kwirukana. Icyo gihe hari uburenganzira bwo kwitahira. Uhita wisabira kwitahira. Tangiye gukora hafi y'urugo njya muri somero. Wakoragamo iki? Somero nari manager naho muri gasekirite. Agase nk'ubu ko hari abantu baba hanze bavuga ko mu Rwanda nta burenganzira bwa muntu buhari, bakavuga ko ngo Perezida Kagame yarapfuye, abo bantu n'icyo wababwira? Afate se. Bishoboka bite se? Yicwa yakwicwa n'iki se? Nuri hanze, nuri mu rugo mu gihugu uretse nyakubaho. Nta narimo. Ntibyana baho. Wowe n'icyo wabwira mwene abo bantu b'abapfapfa bavuga mwene ibyo bintu? Abo bantu b'abapfapfa bavuga ibyo abari gutesha igihugu agaciro, ariko kandi nabo nibo bitesha agaciro. Aho kugira ngo batahe baze bubaka urwabo, ugasanga baratesha igihugu agaciro n'abanyarwanda barurimo agaciro. Ndagira ngo noneho wenda wowe nk'umusaza w'inararibonye ugira inama utanga ku bantu bari aho ngaho babundabunda hirya no hino mu bihugu by'amahanga, baranze gutaha bavuga ko ngo mu Rwanda nta mahoro ahari, bavuga ko ngo bashobora kuza mu Rwanda ngo bakabicanga ibikindi biki, ndagira ngo ubahereze inama nk'inararibonye. Abo ni babandi bagiye bakora mabi mu gihugu kuva mvutse. Nagiye muri migona natutse patro ku mandu nyobora, none nagiye muri migo badushyira mu kantu banshyira mu kantu kameze nk'intebe kuva mvutse. Nta bantu mo mwarabanye se wenda uzi nabo birirwa babundabunda hirya iyo ngiyo mu mahanga? Ntabwo nigeze njya mu mahanga. Ndi kuvuga mu bamwe mu bantu mwenda mushobora kuba mwarabanye birirwa babundabunda mu mahanga, nabo birirwa babeshwa mwenda ibyo bintu, bavuga ko ngo badashobora gutaha kwa kw'igihugu ari inaha ngaha, ari no mu Gisaka naturutse. Amamukuru yanjye ni igitaramo, ariko naje ngura ubutaka i Gisaka. Ubwo mvuyeyo naje inaha ngaha, nta muntu nzi ntekereza naho i Gisaka. Barabazanye Abarundi barabazana, nari muri hagati y'Uburundi na Tanzania. Tanzania ari hariya muri kwe, Uburundi ari ubu, Tanzania ari babavanyeyo baraza kandi baratuye bameze neza. Ndagira ngo noneho ugire wenda nk'ikintu wabwira abantu bose wenda bari mu mahanga, iyo ngiyo birirwa babeshwa bavuga ko mu Rwanda umuntu adashobora kuza ngo atunge ibintu bye ngo mu Rwanda banyaga. Nagira ngo noneho ubagire inama nkawe umaze n'ubundi imyaka myinshi cyane kuri ino si ya Rurema, ndetse umaze kuba muri uru Rwanda rwacu uzi ukuntu ibintu byose bimeze, ugiye nawe ubutumwa utanga. Igihugu kiratuwe, kiratekanye, gifite umutekano usesuye, kandi gifite n'amajyambere nyayo yego aruta y'ibindi bihugu. Nk'ubu batarafunga, najyaga i Burundi mugabo bakambwira ngo mugabo ngo hajya iwanyu Rwanda mufite iterambere, ngo mugabo ngo bubatse imihanda amashuri, ngo mugabo ngo amajyambere ni ngombwa, ngo inka barabaha inka barabaha amafaranga, ngo mugabo ngo bagakora iterambere. Naho reba inaha ngaha ngo nibivago no perezida no kwimirira. None rero reba u Rwanda aho rugeze. Ntushobora kujya hariya hepfo ntimumpa amafaranga bakayama. Icyo cyakora icyo tutarabona nta mafaranga y'abasaza yandi bajya bita pansiyo. Iyo bajya bayaduha abandi barabaha twe ntibayaduha, ntagakwa bararariye nka 50, ntibarariye 40 ntibayaduha. Ahubwo ikintu wagakwiye kuvuga naho wagakwiye kubisaba. None se ndabisaba nde? Nta buvugizi dufite. Hano uri imbere ya kamera, bisabe. Niba ari wuje natwe nimutuvuganire mudushakire iryo terambere rize rirenganura abasaza, twumva ahandi ko bibahaba. Inaha icyakora nagiye muri za Kirehe, njya muri za Kayonza, mu Mutara nagezeyo, mu Majyaruguru nagezeyo, numva abasaza baho kuba bafitiye
bafite abantu birubona mufite amafaranga ahandi se ho ntibayagira nuko barahinga umuceri icyacu ikituteza imbere se urutoki eh no kuvuga ngo wereba hano muri kamera sibyo ubisabe neza mu buryo bwiza ndaza gufata kano ka video gatoya ngiye nkashyira ahantu urigumva eh bavuga abantu abasaza y'urubona nabo barimo barasaba amafaranga eh kandi muyafite mwongere kuyanje ari wumbwiye iki naha amafaranga amafaranga arahari kubw'insi na zacu urashaka amafaranga y'ubuntu rero ntusaba abasaza ubundi ko bahafashe ni nkunganire ngano ntubisabe bibwiramo bireba umva abayobozi hari abayobozi batanga inkunga y'abasaza yego abasaza ahandi barayiba ariko twebwe rekada muri hano ni hehe udagira ngo bivuge neza abasaza birubona mu murenge buhe ni mu murenge warubona akagari ka Kabatazi eh mu gasantire neza ngabasaza birubona mu murenge warubona mu gasantire ka Kabatazi rwose amafaranga y'ubuntu ngo ntaga arimo arabageraho Agami ntacyo atadukuri. Umva reka nkubwire. Umvise ko abasaza rukukuri bayabahereza kandi we ntabwo uraba rukukuri. Imyaka 80 n'ingahe n'itatu ugiye ubusingiye. Ufite amafaranga wowe wambwiye kuri manager. Wambwiye kuri manager. Nakuyobora abana. Kuberekera abana nka waza nti kora kuriya, kora kuriya, kora kuriya. Ubwo se ari isu ukamfata wajyumvise ufite amafaranga niyo mpamvu atagukira muri gahunda uriya baramuhaye se nuko agufite none se muzehe banza unyibwirira ahangaha bimeze bite ku kijyanye n'ibishyimbo ikiro gihagaze gite ibishyimbo birahenze icyo kikuri angahe magana arindwi magana inani ndetse n'igihumbi bibiri ese hano amatora byagenze gute mwatoye ijana ku ijana sampurusa sampurusa muzehoze sampurusa gahunda warayishimiye ariko si no porobureme nta kibazo gihari yego yo ahubwo akabanga ariko se ngiye mbabara mbwize ukuri inaha mituweli bimeze bite abaturage bose barayitabira mituweli sawe sampurusa gahunda ya VUP se yabagezeho VUP se kera bavugaga bari mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri ariko kugezana n'ubu abatishoye ariko amazi naharahari amazi arahari uretse ko umuriro ha agace ka Gitaraga na Mitari igice kimwe na Kabatesi igice kimwe aho niho hari umuriro muke kuko wahise wambuka kujya ibyinza yego ariko Gitaraga agace kamwe na Mitari agace kamwe aho hose naha mufite icyitwa ibiribwa pe erega iri ni nk'isoko mpuzamahanga urabyumva yego nkungu nawe munyaga gisaka ibyo byose bikomokera inaha ngaha kuko biza biboneza hehe i Kigali imodoka z'i Kigali niho ziza ziboneje inaha gushakira ibiryo kuko inaha haba ibiryo uretse kwiga igihe byabaye bibi neza muzehe ngiye mbabara ubwiza ukuri umugore mwiza kuri bo bameze ate umugore mwiza ni mama wambyaye oya ibyo ngibyo ariko utangiye kunjijisha ndi kukubwira iyo wicaye nk'aha ngaha urimo urinywera akantu noneho ukabona nyine umugore mwiza wagushimishije abasa ate nta n'umwe ibyo gihe nakirinze kandi bambwiye ngo iyo wahembwe ngo ujye unezerwa ngo ugasengera ntabwo kwisengerera oya ariko se kukubwira gusengerera abadamu oya ubiheruka ryari gusengerera abadamu butisi
kera nkiri umusore sinakira ngo tutujiste none se ngize ukuri inaye kimara amafaranga y'urubyiruko niki umva kimara amafaranga y'urubyiruko akenshi na kenshi bakunda kwiyambarira neza ni insonge ni inso umva ubabonye ari nko ku munsi wa Mungu mugabo yewe wahagara hari ukavuga ngo bari abana basuhutse university bagenda bameze neza pe ushobora kumubona nk'uwo ukabona ari umuhirimbiri pe ukaba wamukubitira no munsi ariko ku munsi wa Mungu usanga ari insonge imvi zawe zatangiye kuza ryari Reka nkubwire gatanu primaire kuzamuka ibyo byose byabaye bibaye nta ubu ntagereza nzi waritwara ngo ndarwana kandi nakoze muri ibyo bya rume ntacyo nakoze ibanga ntacyo ni ibanga rihari se kugira ngo umuntu abashe kuramba kuri iyi si ni irihe erega ni amahirwe ya nyagasani ikindi kandi kurya neza nubwo mvuga ngo murarya neza ese urarya kariya ushushubuza kera bazana gihine bakayishyira hari ukayitatu uriya musore akayibaga muri umuntu akamufasha uyu bakayishyira hari bakayibaga ese yicaye hari n'agacuma kiki urwagwa urwagwa insirime insirime ni ubuki bengeshijamo benze neza na utuzi bagashyiramo agasembe aga udusaka bakabwarura bakabwarura bwa buki bumaze iminsi munani ku rusenge yicaye hari namwanyuye ubwo abana bakakabaga bamara kugashira ushaka mukuri mu mutima n'imshiko mukuri mu n'impindura mwamaze mukure n'akaguru mu gatarike hari bakanywa barya bakabanza twatuye nitworoshye bagakurikizaho za amataku bagakurikizaho ya n'imbavu nuko bakarya byageraga bamara guhaga bakiterera ikintu bagahamagara bene wabo na none ubwo bakaza gufata nk'umukecuru nyir'urugo ngo abakera ntibarya gihe abakecuru bakera ntibarya gihe baryaga iki se yarabatekeraga ntanumve ko byahiye nikera ni ibishyimbo aho inka yaguye kandi nta nka nicyo gihe ntiyari iseta nka busheri ziriya inka barayifataga bakayitsimba ikimasa umugongozi amafaranga atatu magana atatu umva se muze ikintu ngiye kugenda nkubajije turagera ku musozo ikintu bita abapfumu urabemera ntabwo yacu nigeze mbibona ariko nyine uzi ko bibaho biranakorwa urabyemera se njya kuraguza cyangwa na papa araguza wemera ko bikora se ibyo ni ugushuka ni ukuvuga ngo wowe ntabwo wemera abapfumu ndagira inama ndagira ngo noneho ugire inama abantu bizerera mu bapfumu abatemera nyagasani imana yacu cyangwa imana y'abayisilamu bose bamenye ko nyagasani imana yacu ihoraho yaremye ijuru n'isi atari ukugucira mu ntoki cyangwa se kujyana ibintu ngo nibakuragurire bakubwire iki oya
Senga Imana ajya hariya mu rusengero hariya rurahari hariya hari kanisa y'abayisilamu hariya hariya Pentecote hepaha hariya abakatolika haruguru hariya abaporoso ujye gusenga uvuge ngo Mani ishobora byose uko wandi mu myaka maze wandi ndiye mu buntu bwawe kugezana n'ubu warenze na basogokuru Ibrahim Saka na Yakobo nanjye ndindi kugeza igihe nzapfa njye nzapfe nkwizera umupfumu sazakumarira umuntu w'umutindi nkanjye umuntu w'umutindi nkuriya ntatunze n'imbeba mu nzu ntafite n'ihene mu rugo ntafite n'inyoni iguruka anshire mu ntoki ngo ndakuragurira ibyo bibaho se none zevuze tugana ku musozo ndagira ngo noneho ugira ikintu wenda wabwira nyakubwa Perezida wa Repubulika ugendeye ku iterambere yabagejejeho abantu birubona mu myaka 30 tumaze igihugu cyacu gifite iterambere risanzuye yego yaduhaye amazi aduha amashuri aduha uburezi bwiza aduha imiriro mana yanjye nta kintu atatugejejeho ibisigaye n'abazabitugenera akoresheje ubushobozi n'icyo twamutore yego kuko nicyo cyari gisigaye inyuma kugira ngo zatwereke ubushobozi asigaje kutwereka nyuma y'amatora twamukuriye asante sana ngayo nguko rero abadukurikiranye ngo mwamwumvise muzehe inama tanze ndetse akaba yanatubwiye ati mwabantu mwe rwose abantu mwizerera ku bapfumu ebana akazi kanyu mujye mureka aho barya amafaranga yanyu n'ubwo iby'abapfumu biribwa n'abapfumu ngayo nguko rero iyi ni Kasuku Media TV ni wa muhungu w'abanyarwanda Jesus kizo mpaga icyogere mu nkuba mukore subscribe cyangwa mururere.